usobanurira abantu impamvu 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 wankoye nkagutegereza imyaka 11 nsa gutya nteye neza gutya ukaneza urabisobanura wanga ukunda mvuga ongera umvugeho ujya wibuka ko ndi bucura uyu mudamu wanjye uyu mudamu wanjye ni mwiza cyane uyu nguyu namukuye mu bihumbi n'ibihumbagiza by'abakobwa bariho kuri iyi si iyo myaka yose 11 iyo myaka yose 11 yari iyo gutekereza nari ndimo ntekereza ntabwo ibyo nakoze nahubutse ye murakoze cyane apotre yaduha uburenganzira bwo guhagarara hano yesu ashimwe cyane dushimiye imana n'abantu bayo ndanezerewe cyane uyu mwanya mpagaze muri aya mavuta ameze gutya hanyuma ndashimira umubyeyi wacu apotre uduhaye uyu mwanya mwiza wo kwinegura hanyuma no mwanya twebwe tuba twarasengeye cyane kandi tukaba tubonye uyu mwanya turi mu mugore mwihema umugabo mu marembo nkashimira imana rero ko ndi umugore wo mwihema ntabwo ndi umugore wo mu muhanda hanyuma nkaba mfite umugabo wo mu marembo utari umugabo wo mu biraro wo mu kabari uyu ni wa mugabo witwa niryo mugabe Jean Paul tubyaranye abana batatu ni wa mugabo wankoye mutegereza imyaka 11 hanyuma ndagira ngo imbere y'umubyeyi imbere y'aba bantu imbere y'isi yose usobanurira abantu impamvu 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 wankoye nkagutegereza imyaka 11 nsa gutya nteye neza gutya ukaneza urabisobanura wanga ukunda Haleluya. Ndabanza gushimira ndabanza kubashimira mwebwe mwese muri hano. By'umwihariko nshimira n'ubuyobozi bw'iri torero ryaduhaye icyizere cyo guhagarara hano. Ndabashimiye Imana ibahe umugisha. Nitwa niryo mugabe Jean Paul dutuye ikabuye ariko uyu munsi turi hano dufite abana ni batatu umudamu n'uyu yitwa Nyirabagenzi Alisa hanyuma Imana ikomeze iduhane umugisha Yaneze umutego ngo mvuge ahantu nari ndi ku myaka 11 ariko ntabwo ari umutego uwo nguwo kuko aho nari ndi ndahazi nibyo nari ndimo ndabizi gusa nkomeza mbashimira winjijisha warihe ndabashimira nkomeza mbashimira kuko
iki ni igitangaza kuba mpagaze hangaha mora mbivuga iyi ni inshuro ya kabiri ntago ari bya buri wese ushobora kuza ngo uhagarare hano ni ikintu gikomeye cyane aho kuri iyo ngingo kuri icyo kibazo buri wese icyo kibazo arakibaza nta muntu utanakigira ko hashiyeho uyu mwaka wa 18 uyu ni umwaka wa 18 tubanye dushinze urugo ariko mu byo aho yagiye anyura hose avuga ubutumwa ndakeka ko ni hake hashoboka atamvuze ndakeka ko nta naho yaramvuze no kuvuga ngo nge nange ndu umustar utazwi kuri ugendo rw'imyaka 11 ntago byari byoroshye ni ibintu byari bikomeye cyane gusa ndahera tumenyana kugira ngo ngere kuri iyo myaka ubundi kumenyana byahereye muri korali yarayoboye korali hanyuma y'urubyiruko natwiririmbana nari umucuranzi ari dirija tumenyana gutyo ndareba ndavuga ngo uyu byavamo ibutare aho bita ikibabara barabizi naramuporopoje mbona birakunze hanyuma haciyeho iminsi biba ngombwa ko njya gushaka ubuzima ubwo nakoraga akazi k'amasafari nkora kuri izi modoka nini zijya kuzana imizigo hanze East Africa iyo myaka yose niho nayimaze ariko bitavuze ngo ntitwabonanaga ngo tuganire ikintu nakoraga gye muri gye byanzagamo ko umitoma yashize yamukamutsemo bikaba ngombwa ko nongera kujya kumushaka nkamwuzuza icyo kintu cyambagamo muri njyewe nkamenya ngo kuko nari nzi ko n'ubundi yari ari ku rugamba kuko yari umukobwa abamushaka ari benshi amagambo muri famiye mu baturanyi mbega nawe ari ku ntambara yari ari ku ntambara ndetse inakomeye cyane nanjye aho ndi abo dukorana bazi neza ko icyo kintu gihari bakambwira atari ku bundi wowe ni ryari ko uhora utubwira ko ufite umusheri kandi muzabana ukaba uri hano ko utagenda ngo urangize gahunda ariko icyo gihe ubushake bw'Imana bwari butaragera niko nabivuga gusa ikintu naje gusangamo cyabiteye nuko kwari ukugira ngo izi saha tube tumeze gutya twari mu ruganda turi gucugura gye mbyita ko yari izahabu yari ikiri mu gitaka itaratunganywa ubu rero navuga ko izahabu yamaze gutunganywa yageze aho igomba gukora ibyo igomba gukora ubwo mbese ndi izahabu uri izahabu kirya gihe wari izahabu itaratunganywa ubu uri izahabu igomba gukora ibyo ugomba gukora murakoze cyane sasa rero njyewe nari umukobwa w'umunyamahane urabizi wakererwaga gato nkaguhana hanyuma watangiye kundeba urabizi ko nakaga cyane urabizi ariko nkagira amahane ukuntu wanshituye abandi banenye ndashaka kubivuga ukibuka wibuke ko wanampepuje umuntu twaje kugusura aho wakoraga bivuge bakristu rwose pereka mbabwize ukuri ubuhamya bwacu ni burebure ibaze urugendo rw'imyaka 11 niyo nabivuga ntago ari nibyo nagenda ndenga kuko birimo ni long story ni story ndende rwose n'igitabo gye navuze ko mbonye n'ubushobozi gihe gitabo na cyandika pe kuko niba hari
niba hari couple yaba yarabaye yarakoze fiançaye nk'iyacu imyaka 11 niyo yaba ihari muri iki gihugu ntago yabirenze ebyiri ntago wenda nabakora ubushakashatsi wenda bazanabikore barebe niba ya ko ngiye mu byo ku byo maze kubona ku myaka bagarukiraho ntagirenga abeshi ni muri 5-6 ariko gukomeza ukagira ku myaka 11 ni ikintu kiremereye cyane gusa icyo navuga nuko byari ubushake bw'Imana byari ubushake bw'Imana nicyo kintu giye natangariza abantu urakoze cyane rero yewe umugabo umeze gutya niwe nari narasabye Imana nagiye gusenga Imana ndabibwira nti ndashaka umugabo wirabura ufite ishinya y'igikara kuko yewe sinzi ubwoko bw'ishinya mfite uvuga make kuko nyifitiye unkunda kuko sinigeze mbona umuntu unkunda kubwa amahirwe mbona ibyo nashakaga arabyujuje hanyuma rero no kundambagiza byaramugoye kuko nihagararagaho wibuke ko wanditse urupapuro wandikishije imashini muri kirya gihe kugira ngo kundo mfatishe ruto ruto abigeraho kuko afite ukuntu akubwira ijambo karimarana nk'imyaka 10 riryoshye azimitoma cyane hanyuma kubwa amahirwe ya mana yavuze ite uyu niwe muzabana nari mfite umuhamagaro ukomeye cyane mu gukorera Imana ariko Imana yareba ikabona uyu mugabo ni uzashyigikira umuhamagaro hanyuma rero tuba dukoze ubukwe bwiza nambara gatimba ku mugaragaro niga kugendera mu nkweto ndende urabizi ko twagize ubukwe bwiza bwa danje tugendera muri taxi voiture ifite icyapa hanyuma urabizi ko twifotoreje ku nsina urabizi ko byari danje hanyuma nari umunyamwuka cyane mu rwego yashakaga gufata agaposteri k'abasirimu navugaga nti kwa jina la Yesu bantenga murabizi abantu bo hirya bantenga nuko abitwara uko nk'umunyamwuka ashaka ndi umunyamwuka hanyuma kubwa amahirwe abangejeje iwe sasa atangira kumbyazamo umusaruro wabo bana batatu atangira gukoresha ibishoboka byose ndabyibuha urabize ndanagushimira washatse mpima ibiro 41 umufuka w'isimu nduta ndanagushimira udashaka kuza i Kigali ujye ubyivuna byogeraho yego udashaka kuza i Kigali ndashaka kuza i Kigali hari ibintu byirukiramo ukagira ngo nibyo uzatabarirwamo hamugandi winjyana i Kigali yewe ndahinga nkorora ndashaka kuba umukungu wo mu cyaro winjyana i Kigali yanzanye i Kigali nkunyibye wibuke ko mpageze ndanagushimira ngusize Nyabugogo umbwiye ngo butashye ngeze mu rugo ndayoba nyoberwa iwanjye urangije urambaza utese byibuze aho anturi urahaze ndabona ndahantu hari umuryango w'umutuku ni kandi ati basi manuka ugere kuri kaburimbo ndamanuka ngera kuri kaburimbo aranyobora menyi wanje nabyo ndabigushimira wanzanje ndi umuturage ntazi kwambuka umuhanda ibintu ari danje unzana mu mujyi ndabigushimiye rwose hanyuma rero ngeze mu mujyi ninjira ndi umudamu uba mu mahema hanyuma rero akazi yahise agahagarika arareba ati uyu mudamu sinakongera kumusiga nabyo ndabigushimiye kutansigiye bariya bareje iyo ntibyari byoroshye turagumya turibanira gutyo dutangira gusitaragoringa ubuzima buraducanga ariko nkomeza kuba mu ihema ntangira ivuga butumwa muri uyu mujyi aranshyigikira asapotinga umuhamagaro wanjye ahagarara mu marembo nanjye njya mu ihema hanyuma rimwe na rimwe abantu bo hirya hamurabazi nkajya ntaha bankomerekeje nuzuye ibikomere haza ndira ntibambwiye gutya bigenda gutya ariko se wowe akamenya guhita afite ukuntu ahita hosha ibintu byinshi biri muri jye avuze amagambo abiri
Ati wowe komera, wowe gerageza ukorera amafaranga, ukorere n'Imana ibi bintu ubigira nta kibazo. Ahenshi nkajya njya mwivuga butumwa akaza gucunga umutekano wanjye ntabizi. Kuko nari mfite ikigeragezo. Maze rero no gukundwa akenshi hari igihe tuzira ko Goliyati tumwishe hari abamaze igihe aho ngaho basakuza gusa. Rero abo bantu baba bamaze igihe basakuza batangiye kunyambeta ahagarara iruhande rwanjye amfasha ivugabutumwa rimwe na rimwe nkajya mbwiriza ntazi ko ahagaze ahantu mu kayira antegereje ngo ancungire umutekano. Nasohoka ku munota wa nyuma nkasanga ahantu yikinze gutyo ni kuri hano. Ati nari mpagaze hano ngo numve ko hari n'umuntu wibeshya ngo akuvuge nabi. Aha kagire nkoro uje umenya mbundi mba nkuri hafi gihe cyose. Yego. Ndi hafi yawe. Yego. Hari namavuga butumwa menshi yajyaga ambuza akambwira ati bagutumiye nibyo. Ariko umuntu wagutumiye simuzi hashobora kuba ari umweskoro. Ukahagera ati tuzanye imodoka kugufata ugasanga n'umuntu kwica yareke. Amavuga butumwa menshi akayambuza. Naba ndimo njya no mwivuga butumwa yemeye nama maze gushyira isakoshi ku rutugu ati hagarara. Watekereje wayunguruye n'ubukandi aracyabimbwira wakaraza ururimi karindwi. Sinshaka ko hari ijambo rizagucika. Sinshaka kuzava kuri six. Ndashaka kuzaba umukecuru ugasazira ku ruhimbi nta muntu ukuvuze. Haleluya. Ibi nzira ndende sasa hahita hitambikamo n'ikigeragezo cy'inzara n'ubukene. Satana tugeragereza ku nzara n'ubukene. Ndibuka ko yabonye amahirwe yo kujya kwiga Kampala mu rugo nta kintu gihari mpetse Lionel mu mugongo ibintu bitangira kuducanga. Arambwira ati rero ndashaka kubusubiye mu rugo ndarahiye nasezeranye ko tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse ntaho nsubira. Aranye ndamugandi kandi jya kwiga yamahirwe wiyatakaza nge nzasigara nirwanaho. Mugore uba mu ihema amenya ukuntu yirwanaho. Mugore uba mu ihema amenya ukuntu arya ikijumba gihasa akakirisha icyokeje akuzura umwuka wera akavuga Imana neza. Haleluya. Rimwe biza kugukomera nihuse ndamubwira ni wa mugabo we ihangano mu ruhushya nasenze amasengesho uburyo bwose ku butaka bw'iki gihugu ihangane ume uburenganzira njye gusengera ku musozi njya numva ibugande. Ibugande mpageze hajya nsenga mvuga ni Mana nyiringabo. Nasengaga mvugisha ukuri jyewe ngira ukuri kwinshi ndavuga ni Mana nyiringabo reba ukuntu nsa reba ukuntu ndi umugore w'ikizubazuba reba ukuntu nteye reba ukuntu nteye apeti reba ukuntu mberanye n'umujyi inzara iratwishe. Umugabo mugenzi wawe ni ryo Mugabe Jean Paul musize mu Rwanda mutabare Mana dukure mu nzu zingana na botike. Umugabo wanjye si umuceri sindi sukari abana banjye si magi tuvane muri ubu buzima mutabare. Tabara ni ryo Mugabe Jean Paul ataraseba. Wamusozi nkukuraho amasezerano akomeye cyane. Wamusozi nkukuraho amasezerano ko ngiye guhura n'amaboko akomeye. Nibwo namanukiye muri amaboko y'umubyeyi Aposto. Nibwo nayamanukiyemo nyamanukiramo tumenyana turi mu bintu by'ubudeni deni bujagaraye. Hari umunsi yadusinyiye sheke adukura mu maesheke. Bagiye kutwirukana mu nzu. Ikibazo ntajya ashaka ko tubivuga. Hari igihe umuntu aba ashaka kubyitsa akavuga ati mubyihorere. Kandi hari ibintu bidacecekwa. Hari ibintu utacekeka. Hari ibintu utacekeka ngo bikunde. Yego. Uribuka umunsi nza gufata sheke dufite yambaye sheke. Hanyuma rero wa mugore atumereye nabi nyirinzu. Ikibazo urakizi mu mvugo z'ubu ngo ni Land Road. Ikibazo cya Land Road. Yego. Cyari ikibazo gikomeye cyane.
we ashora kuko aba yarakoze byinshi ashora kuba atakibyibuka ariko nyeka ko buriya iyo umuntu amwibukije gucyahita byibuka ariko icyo gihe byadukoze ku mutima pakananiza isaha turacyabyibuka imana igikwagura mu buryo bwose bushoboka kuko wakoze ikintu gikomeye cyane nyirinzu yakoze byinshi ariko icyo cyo kiri special ya iyo sheke tuyifite nyirinzu yazanye abayobozi nebera kuzana abayobozi na haleluya ntera mu rusengero na nimumvugire ngo imana akawakabonye mba mu mahema nje gusuzugurwa n'umuntu utazi mu mahema asanga patra yankuye w'igisuzuguriro yankuye w'igisuzuguriro ndamubwira nitonde ndamubwira nti jyewe bundetse tubanze dutuze amafaranga ntabwo twayabuze twashatse kuyaguhera rimwe nkajya mfata agapapuro nkamwereka dutegereze noneho umugabo wanjye kubera ko adakunda ibintu byambutiyaje ariko jyewe ngira akantu ka kineneko arabizi numvaga nshaka kubanza kwineneka nkaya muhantegereje taka umugabo arambwira ati rero kemura iki kibazo genda ubikuze kemura iki kibazo wishyure imana ya yatanze ni n'abadutegereje amafaranga arahari icyo kintu cyadukoze ku mutima hanyuma mpagarara hano bwa mbere ndabyibuka Berenari yanzanye nkukurura umugozi babwira Berenari kuzi ko ndi umunyedini kuzi ko hirya ahangaha dufite amashereka twonse rimwe na rimwe tukonka n'amashereka akaze aho hantu njyanye ni hehe Berenari ati ugeze hehe ni ntabwo ndumva nabivuyemo maze na cyakara ndekira kakubitwa n'imbaraga z'Imana ugeze hehe ni nabivuyemo ati none mama Lione barakwiteguye navuze kuza umubyeyi aragushaka ubu umubyeyi aposo aragushaka maze kumubwira ko nje kugufata cyakara ndekitari ko wakuyeho telefone umwuka wera ati shyiraho telefone isaha yageze tu nza ku ngufu Berenara nzana ku ngufu mageze umubyeyi ame kintu cyitwa amadorari mpamagara papa Lionel nturyame kuko we yakoreye amadorari yakoreye imishahara ahembwa amadorari ariko imana akugire neza irakabyarata oya imana yangiriye neza yangiriye neza kukumpa ariko nanjye rata warakoze kuko iyo utanjyana n'ukuntu nari niyemeye kubande ubu mba ndi gukanura nk'ifi ya maka yabo hanyuma rero umubyeyi ankubita icyitwa amadorari ayakurikiza icyitwa isengesho asengesho rifungura amadorari ankubita igitsiriko n'undi munsi ntuzongera kubaho mu buzima butagira amafaranga mbwira umugabo nti nturyame nyabuneka ati kutinze niburetse kuryama ariko nagiye mwereka amadorari sinzi uko avunjishwa sinzi bayavunjisha mperuka tumwe yankoye najyaga nza kuvunjisha i Kigali nturutse i Butare numva i Kigali ariho bavunja tuyasangira na mama Marigarita turarya turamara waranakoze watumye tutarwara bwaki hanyuma rero apatre ntibyarangiriraho tukamenya rero ikintu abadamu baba mu mahema tumenya n'ikindi kintu cyo gushinjagira dushira ku buryo nta muntu wagusoma ariko apotre ibitwenge tumwereka n'iki we akaba yabonye imbere ko twangiritse deja abona ko nangiritse atangira kunkosora ku cyitwa style nasa hano nkabona hari abadamu beza baka nanjye ndavuga nuko biri kose ngo narangije kwikonegita n'abasirimu ngomba nanjye gusa n'abasirimu ngomba kuba umusirimu nkajya nza nkanakopera ngo ndebe ukuntu bambara n'uko basa ngenda mbifata gake gake urugero muri kurubona hanyuma ikindi gihe abona ntibihagije umubyeyi atangira kutwuriza indege atwerekeza za Dubai ndagushimiye ko utanyerekeje Kampala
cyangwa icyangugu wanyerekeje ahantu umara amasaha menshi mu kirere aho ninda mu kirere havuga n'ubundi mu kirere mwene Leonard hanyuma turyama neza dusa neza Dubai niho yafashe icyitwa umwaka wose wangendagaho akubita hasi mwuka wera muhishurira ko mama aba mu nzi meze nk'ikibuti akubita umuzimu w'inzumbi yubakira mama konoshi bareba umva onyuzi wacu kwa Karisa aravuga ngo mwabonye wa mukobwa kwa Karisa ko yubakiye etaje mama we wa muzungu kwa Karisa niko bavuga mwamonye wa muzungu kwa Karisa ko yubakiye mama we etaje apotre kirya kintu cyo ebana nzakubaha sinzagupfira ubusa sinzagukoza isoni ikindi kintu uyu mubyeyi afite ukuntu ankurikirana amfuhira akambwira ati singushaka muri bari abantu singwa bari abantu nabonye no ufite ukuntu ngufuhira amafuta ufite saya hariya he kandi ntagira umwuka wo kurokerita ujye umfasha kuko uzi kubera kukivuga cyane uracyumva kurokirita no kurokirita eh no kurokirita c'est vrai hanyuma uwo mwuka wo kurokirita nta wagira ahubwo kwigisha kumererwa neza mu itorero ryawe akagusapotingira mu itorero ryawe icyo turakikubahira turakikubahira kandi ndatanga nitangazo rifite umutekano nimwumva tumuvuga cyane muzakore namwe bituma tubavuga hanyuma ntuzanyigishe kuvuga abantu ntazi jyewe reka nkubwire Tabita bahe imipira sinari mpari ntabwo navuga ibyo kwa Tabita ntabwo nari mpari azuka sinari mpari Debora yica Sisera hamwe na Yayeli sinari mpari nzajya mvuga ibyo nabonye kimihurura ahugera imigisha igahurura ahugera imigisha ikaguhururaho imigisha igahurura muri kimihurura tuhageze atangira kutwigisha muri systeme atwinjiza muri systeme y'ibihe by'amasengesho kandi ugasenga akakubwira ati tahana idolari ushirira umugabo rimwe akamamagara mama Lionel umeze ute niryo mugabe Jean Paul nayo nko kwaheruka agahita kubita ikintu kuri momo kuburyo ugira ngo mwumve icyo kintu ubwo butumwa bwangeragaho pe mumbabarire mwumve icyo kintu kandi mugihe na gaciro umubyeyi nk'uyu izina ryanjye kari mubwira ati unshyirire Jean Paul akamvuga mu izina gutyo unshyirire Jean Paul ubwo umuntu koko namuvuga umunsi wose cyose mwanditseho igitabo turagushimira cyane apotre turagukunda hanyuma ikindi atwigisha gukorera Imana tunikorera yewe ndo mudamu uri rwiyemeza mirimo ndafite duka mu isoko rya Nyarugenge byambika abageni akajya agira gutya agakama ikintu namujyara imbere akabibona ko ati mu kazi se afite ukuntu akuneka akoresheje umwuka mama Lionel mu kazi se bimeze gute natinda gusubiza akabona ko nta marivaje aherukamo akaba nkubise kingo nyuri nkabangiye kurangura iduka rigenda ribizibuha uko mzibuha iduka ribizibuha uko mzibuha iduka ribizibuha tumenya gukora dukorera Imana muri aya mahema umugore uba mu ihema ariko papa Lionel ugerageza unamvugeho cyane oya wowe mvugaho ongera umvugeho ajya wibuka ko ndi bucura uyu mudamu wanje uyu mudamu wanje ajya wongeraho mwiza uyu mudamu wanje ni mwiza cyane uyu nguyu namukuye mu bihumbi n'ibihumbagiza by'abakobwa bariho kuri iyi si iyo myaka yose 11 yari iyo gutekereza nari ndimo ntekereza ntago ibyo nakoze nahubutse ntago ndi debile ku buryo ibyo nakoze ntabizi
imyaka 11 ubu ni ukuvuga ngo iyo murebye gutya mbona nta wundi basa ibyo mbabwira ni ukuri mu myaka 11 uwo mwanzuro nashyizeho vi bivugundeba uyu icyo ikimana gusa imana ikintu yamukoreye na ubwe yaramumpaye iyo na iyo taza kubaje kuko ngewe nahise menya karakterize menya uburyo ngomba kumutwara nk'umugore yego bituma mbuha muha ububasha n'ubushobozi yego nje ni mfatanyije n'Imana kubw'imbaraga z'Imana kako kantu byatumye muha ububasha n'ubushobozi kugira ngo agume mu Mana agume mu mahema kuko icyo mbivugiye nuko hari muri imyaka 18 hari no kwimyoza waba unziho kubanira kukwimyoza gusa icyo kintu ndakizi neza mpamanya n'Imana ko ntakigeze kibaho turetse n'urushyi cyangwa inkoni kumwimyoza gusa ntabwo icyo kintu kigeze kibaho kandi noneho hakabaho igihe njya gusenga murabiza abadamu bageze mu mahema ari ukuntu dutwarwa nkamubwira nti ndagera saa sita nkatwarwa nka saa cyenda none se niko nafashijwe ati nta kibazo Imana iguhe umugisha uri umugabo w'inyangamugayo wambwiye kuzanjyana uranjyana rwose kandi ndagushimira warakoze Apotre wacu turagukunda mu rugo n'abana turagukunda maze uzadutegurira umunsi wongere udusezeranye basi sinzi uko uzabigenza umuburu sinzi uko uzabikora hakenewe irindi sengesho ryanyu muri iyi myaka turabashimiye cyane rero uburyo mwakomeje kudukurikirana Imana ibahe umugisha murakoze murakarama.